Abanyarwanda umwami w'ibihe byose umwami w'abakwizera umwami w'ibihe byose amen niwe twaje kubabwiraho gato hamwe n'umwami twamaze kwemera Yesu Kristo umwami w'ibihe byose umwami wa bose umwami utegeka byose uko byose ari we wabiremye natwe ni we waturemye turabe imana ishimwe abakomeye n'aboroheje abarwayi n'abazima abafite imbaraga n'abanyantege nke twese ni umwami wacu twari tuje kubabwira ku byo umwami uyu munsi ni itariki ya 24 ejo ni 25 z'ukwa 12 umunsi twibukaho igihe uwo mwami yavukaga hamwe no kwibuka ivuka ry'uwo mwami wa Yesu umucunguzi wa twese twifuje ko n'undi twaza kubabwira ngo uwo mwami tugiye kwiziza turi hariya tugiye kwibuka ivuka rye niwe mwami wacu namwe niwe mwami wanyu kwa Jean Claude bakurikiza abandi umuyobozi wa Seraphim Melodies kora ryo kuri Iberi Kakiro. Iki ni igikorwa mukoze kwishyura. Uyu ni umwaka wa gatandatu dukora igikorwa twitwa Seraphim Day. Nyuma yo gusenga Imana ikaduhishurira ko mu ijuru tuzagororerwa ku bw'imirimo myiza twakoze kubera ko hari aho Yesu yabwiye abantu arababwira ngo muri Matayo 25 uhere ku murongo wa 36 yarabwiye ngo azabwira abari buryo bwe ngo nimuze mwebwe abo umwami yahaye umugisha kuko nari ndwaye mungeraho nari mu nzu y'imbohe muza kunsura nari nambaye ubusa muranyambika nari nshonje muramfungurira nari mfite inyota mu mucyo kunywa tumaze guhishurirwa iryo jambo twatangiye gukora ibikorwa byunganira umurimo wacu wo kuririmba bikatuma ubutumwa bwacu buba bwuzuye koko tukareka kuririmba amagambo gusa ahubwo tugashyira no mu bikorwa iby'ijambo ry'Imana ritubwira ubwo rero Seraphim Day ni ibikorwa dukora bigamije gufasha abababaye twiziza Noheli twifatanya n'abababaye dukora ibikorwa byinshi bitandukanye ariko bikubiye mu bikorwa bitatu by'ingenzi igikorwa cya mbere dukora aba ari igikorwa cyo gutanga amaraso ahabwa indembe kuko twasobanukiwe neza ko amaraso nta kiyasimbura iyo umurwayi akeneye kandi yabona kubera ko hari mugenzi we wundi wayatanze ubwo rero icyo ni igikorwa cya mbere dukora tugatanga amaraso tugahamagara n'inshuti zacu zose zikaza abadukunda bose twese tugatanga amaraso ahabwa indembe iyo birangiye dukora igikorwa cya kabiri ari nacyo mudusanzemo cyo gusura abarwayi mu bitaro uyu munsi mudusanze hano CHUK nibyo bitaro bya mbere dufitanye ubufatanye ariko ni ubufasha bwawe bwinshi tujya no mu bindi bitaro tukabasura tukabaririmbira tukabahumuriza tukabwira ijambo ry'Imana tukabwira ko Yesu abakunda nubwo Noheli ibasanze mu bitaro ariko Yesu ni umwami bihe byose ni umwami imvura igwa ni umwami izuba riva ni umwami kumanywa ni umwami na nijoro ni umwami turwaye ni umwami turi bazima ubwo rero tukababwira ngo nibahumure bakomere nabo Yesu ari kumwe nabo bagira neza muze bikorwa iki gikorwa abantu bakigera mu minsi mikuru bakamenya ibyo hari abantu babaye hari abarwayi babo
bavuze n'ubasura hari abantu bagisaba ku muhanda bazi ko bajya no kuri iyo noheli bamenye bakamera nk'aho batazi ko bageze uwo munsi ijambo riba ari ku mutima ni irihe n'abakiriya gufasha abababaye ni umutima ntabwo ari ukuba ufite byinshi aho bose n'abatabasha kugera aho ngaho turabwira ngo nibabizane tubibajyanire Seraphim Melodies ntabwo ari twebwe dutanga ibyacu twenyine tubwira abantu bose ngo nibabizane tubibajyanire niba babifite ni be kubimena kandi harababaye harabatabasha kubigeraho ibyo ngibyo uretse no kuba rwose atari ubukristo nta nubwo ari n'ubupfura kubimena abandi barira abandi baburaye abandi bishwe n'inzara ku muhanda cyangwa kwa muganga nkanga n'ahandi ababaye ni benshi ndetse turaturanye nabo utaragerana no kwa muganga ubasha no kubabona hafi y'iwawaho ngaho tuye turakangurira abantu bose kugira umutima kuko mwiju nicyo cyambere tuzagororerwa ntago tuzagororerwa amasengesho menshi twasenze cyangwa indirimbo nyinshi twaririmbye ibyo ni ibikorwa byiza ariko imirimo dukora dukorera abagenzi bacu ibyo dukora mu umubano mwiza n'abaturanyi bacu n'abavandimwe bacu n'inshuti zacu n'abadukikije nibyo tuzagororerwa kuko tuzaba twarabaye inzira nziza ituma abantu bamenya ko Kristo ari umwami w'amahoro Kristo ari umwami uvura Kristo ari umwami w'umugwaneza ntabwo wagaragaza ubugwaneza urya abandi babwiriwe cyangwa baburaye ndumva ari ubwo butumwa nababwira hanyuma nandi kuvuga ku gikorwa cya gatatu cyo muri Seraphim Day ni konseri igitaramo turabatumiye kandi mukanya iyo tuvuye hangase hashika kuri 24 buri gihe ku mugoroba guhera saa 11 ni igitaramo tugashima imana ntabwo twishyuza tuba turi kuvuga ko Yesu yatugire neza duhaye noheli nanone tukiri bazima tumeze neza tugatarama tukaririmba abahanzi benshi batandukanye kuri inshuro ya gatandatu twatumiye Dani Mutabazi ni umuhanzi uzi kuramya imana kandi rwose abantu bagafashwa twatumiye Eri Max muri rap twatumiye Niga Basamweli aba bishop wacu ndagije imana Emmanuel azaba arabahari aravuga ubutumwa turasaba kugira ngo abantu nabwo bajye baza kugira ngo nyuma yo kubohoka no kugira neza baze noneho n'imitima yabo ibohoke nayo bongere bumva ijambo ry'imana bakomeza n'indirimbo zibahumuriza aka kanya kubera ko ibintu dukoze mu byukuri ni byinshi cyane ntabwo nari negeranye imibare ariko birarenga gatoya nk'ibihumbi 800 kubera ko hari abarwayi twishyuriye arenga gato 200,000 hari ibi bintu tuzanye hari n'ibindi bikorwa byinshi dutanze birarenga mu 800 ariko buriya tuzabagezaho imibare nyayo ifatika tumaze gukora raporo yabyo kuko ni byinshi ubu turacyari mu gikorwa ibi byinshi biracyakomeza shoje reka abantu tubasengere abari hafi n'abari kure abari hano mwami wumva wese ijambo ryawe muri aya masaha yumve asubijwe mw'ibyiringiro kandi yongere yumve asubijwe mw'imbaraga z'ejo hazaza urakoze cyane ugiye gukomeza kutugirira neza n'izina rya Yesu urakoze amen.